niko muko hajya wigize indaya yo muri uyu mudugudu nukwiri gutwara abagabo babandi washanuwe niko buri usiga utuma umugabo wanjye atakingura n'amavuta yo kwisiga ariko mwabaye mutera ariko indazi ikigiye mwabaye mute ariko abagore bikigiye uzi kuko nta n'ubwenga mukigira umugabo wawe bari kumutwara surukwana yuko ko ndinda mu mudugudu baramutwara yabaye imodoka abari moto yo kuganda uri kurinda wavuga ubusa ntabwo ejo bundi bambwiye ko mwasohokanye daya gusa mwakarabye mukisiga mugakundwa n'abasore mukareka kudutwarira abagabura izuba ryabakiye ntabwo ejo bundi bampaye amakuru ko mwajanye i Kigali ntabwo za Musanze zose mwirirwa mutembera nta n'isoni twarasohokanye urani umugabo wawe se yuko ko nasohokana mu mujyi wa Musanze sinanamurenza ahangaha muri mwakano gace ko muri Bambone urasi n'umugabo ntabwo uzabagabo bari beza babandi beza uragenda akakugurira inkoko nziza hanisoni n'amafaranga yo kukugurira amavuta akabona amafaranga yo kunsohokana ngo ngiye ku gifi igisanyi koko ubwo si Musanze yahagezwa nande urawamunyuza yego muko niko umugabo wanje amaze kukuyanza abasanga yaje yarashize kubera n'ikindi nakundiraga iki nubwo bugufi bwawe wagira karesha ahubwo wowe yahanze kutakisiga ngo wifate n'amage nagukurire agukurire cyahubwo mwabantu nyuma uje gushaka ukuntu kanazamenye tuje amaragira abagore abagabo bagira mujagira uramuziranye urashaka amangingurira n'amavuta kubera wowe amafaranga y'umugabo wanje nikibona amavuta yo kwisiga ko yari bwakazi mbi ubwo gucara yaramaze dore nta n'isoni akagura katacisiga kakagira umugabo ahubwo siko ndikubona yaza kukurusha amafaranga ngarayatwaraga n'ubundi ntazagukenera tuwisiga amavuta ntiyagufata nta n'icyo kimaze azaje mu bafite akamaro umva kankureke uzakubitwa n'abandi batari ngehe mugo uzakubitwa n'abandi igendere numva ndari bungire umva kari akagore mana njyewe ibintu kari kwibwira nuko akagiye mbaga kubisa kakabibona anisoni abagabo baba badashobotse baje barabazirika sundi waje kudukiza biganza baragwira waje kudukiza biganza ari wanagandukira nundi munsi nundi nagukaraga nk'umusara umva kari akagore ntabwo ndi uriya mudamu yamenye niyo mpamvu agukubita bakayakuramo niyo mpamvu nawe udashobotse niyo mpamvu nta mukobwa uzagusanga gusa imana yanje uriya mudende yararenganye uwo mubyeyi kiba yarari hano cyara umva nuko kandi uko mbageze uko mukijije akumusoro uzasanga mu bintu by'abandi bamenye bakayarandura niyo mpamvu azashira rusiko nawe waganye igitega cy'ingagana y'inga zishokera igipangu abantu bakinjira aho ruhana umuriro gwaho sijya nabonye abagabo b'iki gihe ariko mana nararushe pe subundi ko ndiko nako ntiyari mana ndamutura umujinya kanze Gamana yingu ndaruha ayiga mana yewe kanicara hamutegerereza ha turahangana pe mana we inshakira muro ntibazamo koko ariko mana we nararushe mbega niriwe madamu niri wiki ntuvuye muri babagore bawe none mbabarire kandi si mukunzi ndarankubise bahe bagore barankubise arancahari mbabarire ndongere kugita umugore wawe byarangiye abagore bawe nababonye ngaho simbwira ngaho ndangirira numva bababonye he kampaguruke mbikubwire ntabwo mpana umugore nirandaya ntabwo yari nyiciye mu nzira umugore wanje se aho uhuye ntabwo yari nyiciye mu nzira umva uhuye nawe arababwira ngo umugabo we ariko nakumira akagasuzuguro kabaho nukuri kw'Imana arakubwiye ngo njewe ngo ndi umugabo we ariko sima reka nkubwire turahuye arambwira ngo nguje umusohokana hehe za Kigali hose wari wanjyana na hariya hepfo muri Mahoko ariko reka nze ngubwire mugore wanje ngunda aka kanya unguyeho icizere njewe wahangaraga kuza iwanyu nakubura ngasubira nayo agahinda none ibyo byose wankoreraga kubera icyo wabirenze ukaja kunca inyuma mu bandi bakobwa ngiyemeza ngarekura ishashi nziza kubera ko nagukundaga ikaba iri kuzuza ibisabo by'umuryango wacu bakanezererwa aka kanya unguyeho icizere uriya mukobwa yaranyikiye hariya n'ukuri kw'Imana muri ibintu buri kunkorera uri kunkoza isoni muri rubanda
hageze n'umuntu w'umuturage wumva ngo umwiza nakunze umeze ngawe namuciye inyuma ngo jewe Simoni namusimbuje kariya gakobwa nahita ndan'ikizere mu ariko reka nkubaze kariya gakobwa ntabwo ariko kamaze ibyacu ndacyabona n'amavuta yo kwisiga hejuru y'abakobwa wirirwamo uzi yuko aka gahinda unduye ahubwo njewe ngize n'ubwoba kubera ko njewe ndanabizi ubwoba bw'iki ko yiyemeje kumbabaza umva ngo ubwire aka gahinda unduye uzi yuko ngiye kuzakabyukana ariko umunsi wo ku cyumweru ndagatura Imana kubera ko nari narabuze ituro none ahite nkubye ntawe bigukoze ahubwo bikubera umunezero bikubera umunezero winyakura mukunzi ibintu bibaho urambabaje icyo bikoze ku cyumweru ngiye kuzahimbaza Imana ndi kwitura aka gahinda kuko nabuze ituro ahangara mbwire ngo icyo mbuzemo n'icyo wamubonyemo ariko Mana ndarambiwe kandi narakuzanye ari wowe ngibonyemo ariko Mana ibi bintu mbivuyemo umugore wanjye agiye kuzagenda kubera turiya dukobwa ko natwo wagira dufite rukuruzi umugore wanjye nawe yabimenye nta muntu ukoraga ibintu byihishe bibaga ngombwa akanagaragara. Halo, ni kuri radiyo y'abaturage. Umva, yakukubwira itangazo ricisha kuri radiyo inshuro 6. Kuri 6. Mu minsi zashize nigeze guta umutwe, umbabarire umbwira abaturage uzabasha kugutoragura, azabasha kugucisha kuri iyi nomero, bakazambamagara kuri iyi nomero 078 00 154. Azagunjikirize, azabona ibihembo bishimishije. Sawa.